나를 영원 보지. 바꾸자의 바람지. 오해와라다 인주가라구리카 부자이카 니가 신기부감비짠 방구로가 기부싱가 우라카부 기베가 아바냐르바나보 세바산지이사노 카니가심 기부김부함방부로가 Hobe hobe turabashuhuje nako tubifuriza ibihe byiza mwebwe mwese mwahisemo gukurikira Radio Imanzi 105 n'igice kimwe FM ndetse na YouTube channel yacu Urwana Miza TV. Ariko bajye bibuka no gukora subscribe. Bakandeho rwose kugira ngo ingoma nyarwanda yogere. Ngayo ngukorewe bene rage bene imana inashyo nyinshi cyane inshuti babyeyi kandi bavandimwe iri nijwi ry'Imana gasana imenge muri kibogo hano kuri radio Imanzi ku murongo w'105 n'igice kimwe ku murongo mugari ku mpanda ya Kanyirambare. Nimuze dutarame rero dutarame mu Rwanda ingoma yogere dutsinde insinzi itahe insinzi itahe iwacu twivuga iwacu indatirwa mihigo rwesa mihigo yivuge urwa mirenga tuvuga ingoma y'inyembaraga kandi y'abanyarwanda uruzi ko ntawe uzayirwanya cyangwa uzarwanya umutima w'abanyarwanda ngo atsinde.
tuje mu gitaramo nyigisho iteka kigaruka kukumenya cyangwa kukumenya gakondo yacu n'umuco wacu cyangwa umuco wayo kugira ngo abagabo b'igitaramo babagezeho indasano zabo ndetse niza bababanjirije hagamije kugira ngo twigorore cyangwa se twisuzume nuko kugira ngo tugane mu rwegero rwa ndiga wandigaye mu bugororoke utuganisha imwima na mushirarungu nkuko bajya bigarukaho nuko tukima tugashirirungu kuri mikoro ya mbere nitwara kimurekezi ariko ku muzindaro wa kabiri ndi kumwe n'ingabo ya rubanda ngabo ya rubanda ikaze urakoze mureke nyuma y'iminsi itaremeke nyamara nirengeje umwe ahubwo nabyubije ubwo harimo akantu kagakumbuze nabyo nako ni kabara mu ndaga bishingwe rukara niwe wabaje batari ko iki kigabo wanza gisuzugura nako ni kabara mu ndaga bishingwe narwo ni rwabura mu ndaga bishingwe ni banyemerere abataramyi bacu bene rage bene imana barambura ibiganza twakirishe mari y'u Rwanda turabakiriye murakoze kandi basuhuje mvuga ni Nuko yanda mukanya yacu. Shima gasenyeresho. Teka ryose gana mu bihe byose. Teka ryose tugane mu bihe byose. Yego namwe rero ntituri baheze muri iki gitaramo cyacu cyangwa muri ishuri ryacu. Muraza kuduhamagara kuri 0788335659 cyangwa 0773769696. Nimwakire ikaze rero benirage bene Imana muduhishe iki kuri uyu munsi. Cyamarirwa ubu ntacyo bayishyira ko tuzinora yorose ukibagirwa ubwo ngubwo singoma izo nzozi ntiziri buze kumera nka za zindi za wa mubyeyi vuguzigame vuguzigame ko yazirose warazumvishe ngo yaroba aya ariko nzi umuntu ngo wari warose umwami wari warose abwira umugaragu we ati nyibutse inzozi narose unazindotore kandi utazivuga ndakwica uzi ko vuguzigame yarose abamarayika bamubwira ngo va ku giti dore umuntu ntago ngabo ya rubanda nziza ntago twazishyize ku rwanda mizara ibyo ari byose ndumva twakomeza kuvuga ingoma yashyerezo yagereje cyangwa yatangiye itangiranye n'uru rwimo nk'uko twabivuze ubushize tubyo mureke yego kuko yarango wavuga ibyayo ntiyarangiza ariko ikigaragara nuko ingoma yashyerezo rwose iragarutse nk'uko bavugaga ngo Imana yirirwa ahandi njya ntabwo ari ahandi igataha i Rwanda yongeye gutaha i Rwanda rero ariko hari ibintu byinshi bigomba kubanza gukorwa kugira ngo akunde yururuke ibyo yenda ntabwo turi buvugeho cyane gukora ababishinzwe kubikora ariko urumva Shyerezo ntabwo yapfa kuza muri uru Rwanda rumeze gutya kenyege agomba kubaho ubugororoke ubwo ntacyo bavugaho ariko twibuka ubundi aza ava he yagiye ate iki ni ikibazo yego bene bajye bene Imana baribaza ibintu nk'ibyo yewe na rubanda mpagarariye n'ubu kandi reba ngo ingabo ya rubanda suko ari umusirikare buriya iyo umusirikare ashobora kuba ingabo ya rubanda yego ingabo ya rubanda ni wa mwanya twavuga kera mu myanya ya kera w'umurenge umurenge uhagarariye inyungu za rubanda ibwami inyungu za rubanda ibwami tuvuga ngo inyungu za rubanda mu bugororoke bw'umwa muriho urumva rero hari ibyo rubanda burya batamenya agomba kubigezaho uburenganzira bwa rubanda ibwami batamenya agomba kubyanda ibwami yera rero ngo rubanda rwumva ibingibi tuvuga ndo tubyumva neza bitewe nuko wenda batafite n'ubumenyi buhagije cyangwa batatangira indwara miza bariho ko umusozi wa Kigali wahoze ari intebe y'ibere ry'Imana yego ibyo twarabivuze isabyo barabyumvise naringiye kubasaba agahusa gatoya ku masogonda makeya kugira ngo nanjye njye mu bugororoke gato cyane ni
Rugamba Spiriani ati nimuntize umurindi maze mukure abimiriza imbere. Nari nsabyaga gusa gatoya kugira ngo ngire nange ibyo ngorora mu buryo bwa technique kugira ngo bene irage batwumve neza. Yego yego murakoze. Dukomeze. Twari tuvuze ukuntu ku musozi wa Kigali hariho ibere ry'Imana n'ibere ry'Imana riri. Harimo avuga ngo ni Kigali cyanjye cyangwa Kigali cy'Imana. None rero mu bya bire bitanu bine cya gatanu cyo kubyashyerezo na gasanyira nkuba turibuka ko ngo igihe cyageze abatuye isi bakinuba cyangwa abatuye u Rwanda da binuba yuko ngo Imana itetesha abagore n'abana none barinuba ngo abana ntibaryama ngo abagore ntumvira abagabo ngo bitewe na shyerezo batetesha rero babyibuka ndabyibuka no gushize abivuze mu mare none ngo iravuga ngo ubwo umuntu utashaka ureka nzamburi nyingi zanjye nikendere none umusigare abantu rero barasigara badafite shyerezo babo uko bashaka badafite imana urumva aha rero nicyo baduhindutse nyirushe abantu bakaba batagitera ariko burekera ingoma yari abagore n'abana mure bagabo bafashe ubutwari ku isi isi nzi umucuri buryo nuko ari batabizi ubundi ngoma yari abagore n'abana no gukorera iburyo ibumoso ngaho ubu tuzi ko uburyo aribwo buri byo ubu tuzi ko abagabo ari babigenda bakabigenga ariko isi ni yagasani k'i Rwanda uburyo mama twese yabana na isi y'u Rwanda abana bapfa kuyobora n'abarezwe n'abagore beza uri rero ibyo tuzabigaruka neza bongeye kwima imoso bongeye no kwima abagore gahiya mama twese mama twese usanga navuga ngo rwose ngo gucyura abana banjye abana banjye bagarure muhe icyo gihe basabira ngo ushyereze ngo agaruke kandi n'ushinzwe isi gaya buriya mu ruri isi ntabwo yita isi yitwa isi jore isi jore isi ngore jore gore ni gaya gasa ni k'i Rwanda ni buriya hagarariye isi yari igomba kugira ibambe rero rya kibyeyi rya kigori isi yacu rero itandukanye na Mars Marise ntara bambye akigurigira. Ntabwo ari sijore sesigore. Impamvu yanirimbuye Marise. Turero ni isijore isigore turi kwa mama twese. Isigira ibambe. Ure ni dutunze niyo twonsa nigira iti. Uragasa reka Rwanda rero. Yewe rivara. Aya ahagarariye mu nyoko y'abantu. Tuvuge ibambe ry'isi yacu rijore cyangwa rigore. None rero ngo tuvugira gukuntu abantu banze Imana ikizamukira ikizamura inkingi zayo ikigendera ariko muri make buriya biraducira amarenga igihe abantu bavaga mu gukeza Imana rurema Rwanda ubwo baretse gukeza Imana rurema Rwanda babikuraho bigira mu bindi bintu bitari uguhuzwa na soko ya byose n'ubuzima twese none rero tuvuga ngo aragarutse shyerezo iragarutse buriya mbandi magambo ni uko igihe kigeze cy'uko abagabo banarambiwe none ejo bati gasane bwira shyereza se ariko nashyereza yari yarigendeye kubera ko gasane iri yarabaye ingumba nawe yabaye ingumba kuko abake babamuzaho abana babatwara asigaye ari ingumba yaba ari ugutuma n'utuzi ariko batabona n'utuma utuzi nakuzugurana iki aho rero nibigahuza none gihe arabibonye ko yasimbuwe na Lilisi akurikiraho Eva haza Maria Sara haza Maria oya ari Sara ari Sara nagaye nagaye koko nyuma haza Maria haza Elizabeth nyuma haza Elena ndagutse white bose barindwi abo bari baramutwaye abana bose bavye bose bamaze kubagarura noneho akaba twese tusubiza kuki
tuye gusura kwibererimo none ubwo ko nasherezo tukava mu moko yacu tukajya ku moko imoko imwe ariko biko ibintu bimwe ubwo ko sherezo ireshatwe cyane na gasana mvuga ati kwabananje bapfa bwire banga ry'ubudapfa abo ni giye cyabafite ariko atarana mutwara ngire ngo ati ni kuki abana banje bapfa ati mibanga none sherezo amubwira ati uzambone dutsimo munane kamwe kabona kandi nkakabona kandi nkakabona uzana katsima kamunane zari zahuri kubwira none ugasani abona turindwe uko tubona turindwe abura kamunane nzira ngo iratera aramvuga ati si basi kuruzi nawe nge turindwe akamunane bure ni wareka kakabura ko nazara ate wambwiye ati nibiho ariga fata sabuka kakarindwe nganye butubiri ati nibyashoboka nabyo ndashaka kamunane Tishakamunani. Niwe mukana baba. Ese abanyarwanda. Mukana ka shakakamunani. Niwe una mukora ko jiane ni. Ko na gatsima. Kamunani. Kamunani. Eh. Niwe mukora shakakamunani. Kan utuba ko icyo tari bone mbere bagambo. Eh. Ni no no nibwo fyerezo baje gukurikira ngo rewe yarengeye. Yari bumbere yindarase. Kuba gataho nyine zanyigi zaragiye. Urumva ibyo tuvugaga? Ibyo uko bagaba mwanze. Ibyo uko gasane nawe ye amushaka gatsima kamunani. Ibigomba kuba byarahuriranye akabura. No no. Akigira mu yandi masaha. Eh rega kuko. Dore ko afite menshi. Ni menshi afite ibikinyi byinshi. Niko kugira umugore umwe. Eh. Ufite agore igihumbi cyangwa ingahe. Eh. Oya atuye mu juru rigari impuzo bikinyi. Eh kandi narabizi buriya no. Rero hari nyirasi ari we gasanaye nyirakwezi. Ya nyirazu na yo nyine yeri. Na nyirazu. Ariko aho natoya. Uriya igikinyi cyagasane ni uru rugenzira amata. Icyo ni kimwe muri galaxy imwe mu ma galaxy miliyari na miliyari. Iyo galaxy rero cyo gikinyi cyagasane nyirankuba. Niyo yitwa inzira y'amata ihunduro inzira y'amata ariyo mushyo gisaba ukenye gasane ariko urumva ko kiri mu gikingi impuza bikingi kijuru rigari y'umwami imana ihuwashyerezo ubwo rero baramubuze bayo ushyize yarengeye ngo nibwo baje kugenda ariko bari ku isabo ngababo ngo aragenda bashoreye inka ziri kumwe nka ndongozi na ya rusa ndongozi ubu kimboni nyambo kuri ngo waje kugenda baze kugira mu bufundo baze kugira mu bibanga kuba ngo niho yarengeye urumva muryamwami oya niho wabanje nyuma kajya mu rugo rw'abami umva mbere yarengeye mu rugo rw'abami niho yarengeye kuba ngo niho yarengeye niho babe mu rugo rw'abami niho ari bakomeye cyane urabizi uruhazi noneho ubwo yakomeje gasani kuba ategereje ko yazabona agatsimba kamunani ariko nawe agira ibyago n'abana yarafite abakiye barabatwara asigaye ari ingumba noneho nubwo zumva abantu bagiye bagenda ngo agika nane iyo agatsimba kamunani bibwira ko bashaka agika nane bava mu misiri bagika nane bazi ngo bashaka kamunani twarabivuze tuva ko abigeze kuviriya mu misiri bari baravuye inaha bakagira bakagaruka inaha bayoboye na ngabwe ngo bari barabaje umutambyi wiyongeyo ngo abagira agatsima kamunani kari muri kanani mu gicumbi cy'iryo bari aho bakomoka baraza bayoboye na ngabwe ngo bari 600 baraza nyine bagera hariya mu rugo rw'abahituye kuri ngabwe ngo waje ashaka ngo yarengeye bari bifite amateka yaho noneho wumvise na Musa wewe nawe yariya mukurikiye ariko uzana kurikiye nawe muri Sudani ntiwabirikana Musa yanyuze na nzoka yego no kibaza umuntu wajya agiriya akabanza kujya muri Sudani yari yaje kurikiye ngabwe aramubura agenda zaragira imyaka 20 wasubira inyuma iriye ajya i Kanani ariko andi nawe gatuma kamuna ndi kabonetse twi Kanani niyo mpamvu bivugwa ko kandi bisu neza nyuma Musa apfuye ngo uziki azize no kuje nganyarya barabwiye ngo turutere rubwire rwambazi ari kubita ngo ni nyinshi baba kurubwira iyo tuzo kubitaho hanyuma yakubita iyo mu kubita ubuye urutare urwo yakubise urwanda ibigo bivuga urwanda ariko kubita ari no kubita baterezegera yerayo Mwile maria nuzwa jari kutufu nukwa zongu lebiri ya Naana yoko mba kujira mdi baji la jie Chia kuzi mura mbura buru Kitu zinu kwa zangu mbura kwa mimi Kwa ngaka
kikino abantu bagitikanye ariko nuko biki yekana hani se uvuye kana hani yavuye kuba musuzi pisiga bamuzanye umurambo wakurikiye ngabwe kwenda ugize kuri ngabwe nubundi hariye mu rugo rwami mu mfundo habikiwe bende ajya amafunguro niba ngo kagatsima kamwe niyo kabitse twabivuze gufungura y'agatsima kamunani niyo mpamvu mwakoze ngo naye amafunguro bita amafunguro naye abafundu mugihe wanabizi ndabizi niba ngo abikiwe neye y'Imana amafunguro dutangiye gufungura ubu y'agatsima kamunani kibanga ari iki yo dapfa ubu rero wavuga uti ingoma yashyirezo igarutse ite iva ijya he hari impamvu eshatu ubwo abagabo benda shobora kubaretse kwinuba na bintu birabagore n'abana ahubwo baravuze ngo niyashyirezo yaje akadukiza n'abagabo kandi mbere bavuga ngo iteteje abagore bakadusuzugura kugira ngo abagabo bagize muri icyo ntibati none mane ngo ino noneho basi iteteje abagore baradusuzugurize n'abana bazari twasanze atari wowe atari wowe twakweganye bazari bati bazari bati basi nk'inesereza ubwo uyoborereze ingo bazari ho tugeze ariko kandi none wenda nibigeze aho nuko shyerezo gasana muvunyishije none uko ngo babana bagarutse baje bazana ka gatsima ka munani n'ababakire banjye bazana iki babana ubwo rero abatuye isi bagiye guhurira ku ibere rya nde ryagasanya ubwo kwicuza ya bibere uzi binyibutse muri iki ijambo ibere si ntituryibagire umva ntabwo turyibagire aya moko n'amoko bavuye ku moko baje ku imoko imwe none rero urumva ko icyo twavugaga nuko tunabyibuka igihanga itangiye gutanga za mpongoro yavuze ngo muzanyakiriza amata inkuba nizijya gute nizihindukira tuvuga ngo niyimpindukire tuvuga ngo amasa agarutseho yagomba kuba agarutse nibyo tuba tuvuga ko ari ingabwe rero ariyo ko ari yaza reverso igarutse igeze yo kugira ngo nasubire mu mucyo bahoranye abantu bongere gukeza rurema kwanda babakira baburya batumye tudakeza rurema ahubwo twakejeje imana kamerano ziri hagataho z'amadini bakoze igihe amadini avuyemo rero turasubira mu gukeza rurema kwanda niba ngo shyereza yongera yayo gute yururukira kuri kigali noneho ntabwo ari ingabo kuri kigali urumva aravuye yose yururukire hehe ariko afite ikibazo kimwe tutavugaho yego tubanza gukemura kizabanza gukemuka ntacyo ari bukibaze azaba abyumva ikiri hafi gukemuka cyacyo ubundi habaza uwumva ntabitahuye nari kuba nabibajije kare hari ikibazo gituma atururuka uyu mwanya kuko kitarakemuka ariko kiri hafi gukemuka noneho akagashyira ibirenge hasi ibintu byakemutse byinshi agasongera k'inzu y'imana muzwa kabonetse karabonetse yashyereza umwenda amagambo ingoma zaze n'umwenda zaravuye zararangiye urumva ariko hagati hari ibindi byabaye mu rwanda bitari byiza ku buryo atatinyuka kubakandagira nyuma y'agasongero oya urumva mu gihe cy'ingoma mwenda umuvumo w'ingoma mwenda yego hari ibi urumva byabaye ubukaba tu ngoma mwenda zararangiye agasongero k'inzu y'ibuye ry'imana karongeye kuba karasujweho ubwo rero bakaba bagomba gutangira ingoma ya shyerezo ariko rero tukavuga ibintu bitatu turavuga ibintu bitatu niba ugukeza imana rurema kwanda twaribonye aricyo kigarutse guhuzwa n'isoko ya byose na bose na twese nta kindi tunyuzemo nta muntu tunyuzemo nta ki ahubwo ari uguhuza n'isanzure urabyumva aho rero haraza ikintu tuzi dusanzwe tuzi ko mu rwanda rwaremwe n'ubwami hariho abami kandi abami umwami wa nyuma n'indi ninde muri iki umwami wa nyuma w'u rwanda umusaza uyu nguyu duherutse gutabariza hano i Nyanza umwima ndahindurwa ariko twari byo twavuze neza burya ni ingoma y'u rwanda ndahindurwa cyangwa irage ry'u rwanda imana ndahindurwa imana ndahindurwa mu rwanda rudahigwa aha na mukuru w'u rwanda rudahigwa
Arwanda rudahigwa hari n'imanda yinirwa urumva n'urumuri rwogera hari namaze mpaka mu bisi aba bamina kwazi tabaza eh nayo hano hakurije iwacu ku ijuru rya kamanya eh kwa mazima kama bisi none twavuga iki rero none buriye ingoma yashyirizo irasanga iki irasanga ubwami irasanga iki cyamanya rero ukonumva ntabasha kwisobanura ari umwana ajya kuvuga ngo leta burika ariko buriye rero leta burika ngo ni leta burika leta ngo leta burika ese shaho sari he ngo yagiye kwihobora kwihobora ngo yagiye ngo umunsi mukuru wo kwibohora ngo ni ukwihobora kwa leta burika ndeka twibuka n'ibintu twavuze umwana agomba kwarabuze ukuri agana uruhinja ari twavuze ushize twavuze ingoma z'ingomba twavuze ko buri mwami wa nyuma ari Musenga babyumva yego twabonye ko kuva ku ngoma ya Mazimpaka gukomeza kuyagezwa rwa bugira binyuze muri Rwogera byagaragaye ku Rwanda ruzagira amakuba none iragije u Rwanda rikigarurirwa na Rubunga ikintu gikomeye abantu batashuye kumva muri izo ngoma nuko kuva Musinga yava mu gihugu we aciwe ngo atagira icyaha gusa ibyo muzungu yize ate apfuye ubwanwa eh ngo cyaza yakoze wa mugani yize kuvuga icyaha rwo gicyo eh wundi izinde yize ngo dora mu shingwe kuze kudeta ngo yikuriye bya Imana ngo nayo ngo gukinaze yana ni kimwe azi ngo no umuntu watumvikanaga bajye muri siporo ngo n'umukuru w'igihugu bya Imana hari nabo ngafata pistole ashyira mu myenda ya siporo none wakongoma ko ushinzwe arase nyuma araza ata abona umuntu afite pistole atire kurasaba bya Imana ati baramwica ko namwe ntamushakaga ntiyo cyaha ko nzizihana ko n'umuzika yicishije uwezo rityo noneho urwiza kurinda ngo ati cyaha nzi nakoze ngo ni ubwanwa bw'umuzungu nakuru uyu bwa patiri ngo ni ubwo yajegije atya ngo abona ngo ikinyoma kirahawe noneho rero twabaye ko uyu Musinga niwe mwami wa nyuma irateguwe na Rwabugiri ngo agomba kuba ariwe urangiza ingoma ya cyami akurikije ubwiru bwa Rwogera nawe yakuye kuri Mazimpaka noneho abantu rero tubisubiremo abizo ngoma kuva ku ngoma ya Musinga we yewe nk'ubiberekera aragenda mu kwipfira ko zagende abanyuma be usuko twazanye amashyaka tuzana iki turi ngo ubwami mu bugenere muke mu buryo bwa Rubunga niyo ari demokarasi konstitusiyoneri niyo ari bigende bityo ariko rero twa ari kubwira abenge usuko ko abenge ni inteko ndende isumbi yabiru hari abenge inteko yabenge inteko yabiru kwe n'abareba kure baba ntago nuko nimaze kubitandukanya burya abareba kure abe abiru n'abenge yabenge tuzikwi hejuru cyane isumba n'umwami none ubwo baba bati ko bareke ntibishobora kubangikana ishobora kubana bareke ubwo ni ubwami na republika n'iby'abana cyane iby'abazungu nacyo konstitusiyoni ntibishoboka nabyo bya nunara ntibishoboka nibwo kubabwira ati mu byihorere karivuze ushize ubwami buveho kugeza igihe buzigaru u Rwanda ruziyegurira sibyo ariko uko kwiyegura ku Rwanda hari igiti cyateye ku ngoma ya Gahima urakizi kuri hariya kuri Ngabwe hafi yo kwa mugenzi wacu byateye na Gahima hakaba n'ibindi biri hepfo yetu ndahigwa by'imyungu bimwe n'imivumu byari bivuze ko ibyo mizi nihura ibyo biti kandi bitandukanyijwe nka metero nka 40 ko ubwo azasohokera ngo va ku giti dore umuntu urumva va ku giti dore umuntu ibyagombaga gutunguka rero ni ibyagombaga gutunguka kugira ngo byigarurire bigarurire u Rwanda byagomba kuza byitwirage si irage ryibona rigaruka yego irage ni iki 39 iyo itangaje igari ryo mugaruka twaravuze ryambukiye ku musozi wa Biramahiri
Biramahire. Mwize ngo Biramahire akagitumba. Umusore Biramahire warambagijwe mu 1880 kugeza mu 1911 bavuga ko arahangayira yezaguzanyura. Niyo rembo. Waranambaje ngo umuvumba bivuga iki kwa umuvumba. Usko umuvumba aramazi agenda gutya ariko ushobora kuyaca mu gutya. Eh wabamutse umuvumba. Ariko ari wonyine numugezi twumuvumba. Yego. Urambukwa. Bagaruye iki? Irage. Kandi baze nibo biswe ndiyande rya gahima. Yego. Gahima ni irage. FPR ivuga irage. Nuko ba bitatu n'icyenda byose. Yego. FPR 39 gahima kibamba 39. Yego sana bose ni. Kandi bagomba kugira inyameke kwa gahima kibamba aho yatabarijwe. Yego. Na nyameke nyirizi nawe kivu umudasobwa aho yatabarijwe. Muzi byabaye murabizi byagise gisangiza ubutumwa bw'inganzo. Yego. Ibyo murabizi. Ni nayo yavuze FPR bwa mbere cyo gihe. Ibaze rero. FPR ivuga irage. Twaringa bo za hari ya ruguru. Ubu ngo muzi ingabo tubayezo. Abaje abantu bose barajuge. Turi RPF. Yego, acyambuka. Rwanda patriotique. Bivuga 39 FPR 39 ivuga irage. Ahita akura mu mapitiye y'Uganda. Mu muvumbura cyane. None twibaze ibi rero twibaze ibi irage ritagombaga kubana n'irya rubunga muri yaganza mwonga nyine kumenya ngo irotiri wigendera kugira ngo uzagaruka imbaraga twarabonye uko ryamutse uvuma mu 1994 99 rigarura iryo rage muriyo bugaragara wifatika 94 twarabibonye ariko bigategereza none ko buriya hari ibintu bigomba kurangira byose byabyinjiye twavuze eh twabonye umunsi wabyara Imana afite twabonye ko agasunyira ko kavuye ku nzu bigategereza ko agasunyira kazagaruka kugira ngo amahano yatewe no kuvaho bigire bite ashire kongera ko hashize n'ingoma mwenda umuvumo wazo ubwo tukaza tukigerera hehe tukagera twavuze ibyindwi yema ikurikiwe n'indi nyuma kaza ngo itanu none ubwo mu kiganiro twatanze bushize cya 300 cya 100 agahera cya 111 cyane kabiri 113 cyo kurwana mize twavuze ngo twagize ngo bazina w'ingabe utangiza ingoma yasherezo iyi ngoma yasherezo y'ibihe 70 ngo na 200 by'amahoro afutse twabagiye mu ndasano zabenge ibihe 72 by'iki by'amahoro afutse none icyo twibaza ngo ngize kubwira ngo nyibutsa uze kunyibutsa iki ijambo ni ijambo ibere uragomba no kunyibutsa ijambo riragira n'ingabe riragira n'ijambo imana yaba ibere yaba ingabe yaba imana byose ni 38 yawo na uribaza na ingabe wende bazi na wibere ni nabazi na w'Imana aho ho bitwe tusa tuva ngo ingoma yimike urwanda ni mpamvu biruteretse bayitereka ku Rwanda none umwami akibike ingoma urumva none umwami akamurikirwa nande n'Imana none mu system iki kibuze niki iki tari mu niki hari ingoma dufite ingabe ingoma ari bendera ndivuga ngo muri bwana ngo duva ku giti dore umuntu ingoma ni igiti ingoma yavuyeho y'igiti irumva ngo va ku giti dore umuntu ndivuga ngo byabaga ari ishushanyo ukuri kugomba kuboneka kuko ingoma ni igiti ubwo se haguma umwami urumva se nyine va ku giti wamuka no bera kabera afite yaya te gakuma mwami ngo mirabaze ne nabereretse kureche ariko urumva yavuze baga bubwenge ati nyamu na haguma umuntu ni mukomereho ariko bibiranye nemba ngo va ku giti dariki dore umuntu uwe giti cyashwanyaga tuyabonetse yabonetse hari umuntu none hari umuntu ubazi nawe icyo giti bita ingabe siyo ngoma yego ubwo muntu ni ingoma mwari magambo ni ingabe none hari na ya mana imurikira wa wundi w'imyongo izina rye ni bazina ingabe akaba ni bazina w'imana
kandi ni nayo uzana bene gasani kuyibere ubwo nibazi nawe iki wibere byose zuri murana ubwo ruva ku giti dore umuntu niba ngo icyo bita synchronicity ibintu byose byahurijeho byahuye bikora umujyo kuba tuyisi ubwo niyo ngombwa guturuka mwaka domo byinjira hose ayo ni mahora afutse bavuga y'ibihe 72 bitangirana ni ngo ni 5 igomba kwema ngo igomba kwema ariko iyo 5 zaza uyo utwaba komanda ya kanyirambare mujuri yagasana imenge imanda ya kanyirambare ntibizagutangaza noneho tugiye kuvunaga ejwi yagasana imenge ku mpande y'ibihongore wanabigarutse ubushize iyo bihongore kuko kuri bihongore umwenge ati nzajugunya ibuye mu ruzi mu mugezi ngo umufumba waryo uzakwira ururimi rw'urumuri rw'umucyo watuyise mu yandi magambo ni nko kuvuga utaye akabuye hariya karakwiriye gushya vibration ubwo rero ni nka vibration y'iki y'ururimi ubu ngubu iyo mvuze mbare nk'utaye ibuye mu mwuka mu muzo mu mazi izi vibration turi kuvuga ziri kugira mu banyamerika bari mu burayi muri afurika y'epfo ni nko guta ibuye mu mazi ariko igihe haza bavugwa ururimi rw'urumuri yego bihongore azari iyo mbare ngo zavugire bihongore zavugize ihongore ururimi rw'urumuri ururimi rw'urumuri twaravuze yuko kugeza ubu kumenya urumuri uhinduka ruko urarusoma se nko gusoma izo uyu munsi dusoma ibi ngibi biri imbere ndasoma ariko mba ndeba ahubwo nawe ngo ngo ndafindura iyo usoma niho uri kubona bikakwinjiramo iyo byanditse mu buryo bw'umucuri kuko izindi zingu dufite zahembwe na resiferi ya rekomande bita b'umucuri nyine uburyo ari umucuri bukwinjiramo ariko muzurumuri nizizi uzaba ari gusoma nko kunywa mu gacuma winjizamo urumuri muri wowe abacu bafite urusabura ngaba abacu bafite urusabura abacu dufite urusavura mwifuko ya yaho yaho uko bize none rero sagutuwejo pe sagutuwejo pe Ogose n'okuri uretse gutangara ari iki? Yagirira. Yo turavuga ururi. Hawe no rwose. Ni n'uko rukurwandika turako barwandika mu rumuri. Urumva kubisubiramo basi. Abacu bafite urusavura. Abacu dufite. Abacu dufite urusavura. Usavura. Ibyo ntabwo bisubiramo. Ni n'ubusubiramo. Abacu dufite urusavura mwifuko. Yaho abacu dufite urusavura mwifuko yaho nazagotuwe jope ibintu byose by'u Rwanda bishingiye aho buriye nibyo bikoze imeseri mu byo ni inge wanditse iryo jambo mu rumuri wamenye kwandika amagambo yose abaho urumva irumuri bizabye rukwabyo uzabifate mu mutwe ndetse nazagotuwe jope numva ari mu mirima kibinini rukatubokoha kandi byanze bikunze ni nk'ibyo n'ubundi ubwo si n'inteko niyo nk'ibyo ariko byo byanavugitse kandi bifite n'ihamere ikomere rihishe ry'urwo rusavura rwa nzangutuwe icyo nzi icyo baza gutelefona muragigira turagigira aho baraca bari butambuka baraca rwose iyo tugeze mu ruri ariko tuvuga twikandagira kubera ko turacyarwika maze rero ubwo twavuga duti iyo manda yashyirezo y'imyaka 72 mu Rwanda rw'amahoro afutse pe afutse ariko yego urumva utekereza nzaba mpari ariko iyo ngo muzika bari barayireguye ngo nyuma y'iyo manda ngo hazaza amahoro afutse pe ariko ntibitangiye ubu ngubu buryo burya imyaka yose ibanje yari intambara mbi biracyari yabaga ari mbi cyane none se ubundi burya ntirarangire rwose intambara ntitukiyirimo
ariko igihe nibazo yihese uturimo ya biza bavuze babo ari abara bana n'ifise ndo abeza bavuze babo ne batangiye sumuze tangiye kwinginga banegosia ngaho no no ari rwanje bavuze ko aje kwirangiza ariko babizi yaje kwirangiza kandi giye bivugiye numva ariko biri kujya mu buryo urumva iminsi ni iyi iminsi ni iyi tabona ribyo Okay. Yaba ari byiza pe. Eh. Yaba ari byiza maze bakabona abo basangiye isano n'isuri n'umusururu bakongera bagasubirana. Koko itatana ryabo cyane cyane rimo naririya ry'abajya kwa rubunga ngerenje ahantu. Muri yara abantu tugira uburyo bushaka gutuma abantu babonga mugani uko. Ariko buryo amaze gutera umugongo gakondo ukajya mu kudamarara. Ah burya iyo biragorana biragorana cyane cyane iyo umutima umutima iteka uhora urarikiye ahandi hatari iwanyu ndabeshya yego rero kubeshya ni kibi kuba hakurya hariya baruguru ya marembo bakabugururira marembo bituma no gushyigikirana kuzama ibice abakurikira imboga nkoranyambaga barabibona yuko zijya zibyara mahari kandi mu byukuri basangiye sana ariko mu byukuri ntizi bizabuza impara gucuranga eh umvise ngo ntuzabuze impara gucuranga uko byaje ba mugana unyuze aho ngaho eh kucyase makambaze igikongoro eh ariyo byaje igikongoro eh wagwiye mu giti ari yazamutse ngo zirebe umuntu no gucuranga akagura gurira ibiti arebere ubuntu nyine kuri stade ho yabajyaga babikora eh ku gikongoro aho zibiti birebe ku gikongoro noneho twe tukajya kuri ha bakigira mu giti eh undi akigiye ari gikongoro aragorapfa muri ni nyamirambo hara ati niyo komeye bajye kumva muganga n'iki byose ni tubigitira mu kirefu ya teka to batwaje kunda kugira ubuzima bwo gucuranga ibyo natubiye nta cyabuzima ara gucuranga Ati ni ibintu benda bahwere bose ariko ntara zigomba gucuranga kari gaciyemo ukanyukije sinzi umugabo wapfushije uramuye musanzire we ariko yasanzwe ajya asura urugo rwe hanyuma he yanyuzanye ibyo byumva gutyo noneho musanze waza gupfa noneho byari bibaye amahire noneho musanga ku kabari yayinywira bati wakubuza ngo ujye gushyingura umugire imuhambi ugire imuhambi umuhambi ngo ntumbire impyisi na nyakivara na nyakivara impyisi umugire imuhambi imuhambi hari igihe cyageze buriya n'ububyutse bwo gukizwa nabwo bujya ku wundi mutagara nuko nyagivara rero umugore aza gupfusha umugabo bamusanga ahitwa Gitoboka baramubwira bati nyamuneka umugabo yapfuye bati mugende mubwire abapfu bahamba abapfu babo nka yezu neza ibyo yabivuze ngo mureke abapfu bahamba abapfu babo ngo mwe mwimukurikire cyane urumva ubwo rero mvuze gusa ko hari igihe umuntu uvuga ibintu ngo biseriye ari wo bibabaje ari wo bitanababaje wamugana ukamira ngo nk'umusoro uvuye guhamba umusambane wa nyina ariko nta gahinda gake kwa gahinda gake nk'umusoro uvuye guhamba umusambane wa nyina umugani we wa mugabo umusizi ngo mbure umwana umugore yatahanye akarahira atyo ra ngo mbure umwana umugore yatahanye atsinda akabura umwana umugore yatahanye ngo ni ukuri sinkubeshya ndakabura umwana umugore yatahanye kandi bwa kubeshya nyine akabara kurangira eh yakubishye n'ubwo ubwo yabahomba ikintu ubwo kuba bagigira babasangiye ibere eh eramba abo nabe kare gaciyemo rero basangiye imoko tukaduciyemo agatwari ku byacu yego wowe wabaza gatire ibyumanda y'imyaka 72 futsi yashyereje niriruka rye ariko arenda kuruka ariko wavuze wabisobanuye byo ko hari kimubuza kitaratongana hajyamba gutungana gataha kandi tutavugira hanga cyangwa ushoboka urabyumva neza ariko hafi hafi cyane urumva maze rero ubu tuvuga sinzi nari cyo mwongeraho cyo kongeraho yego ubivuze neza cyane kambwire rubanda ko bagomba kwitegura shyereza bagomba kwitegura shyereza rwose n'iyi ngoma ye bagatangira kugororoka kandi aho niho bose bashyirezo kubuka ngo nabo umunsi ntari kwavuzwa nagaba umunsi bashyirezo bo ni ingoma yashyirezo kwimika ingoma yashyirezo bagatangira rero bakagororokera umwami shyirezo mu bugororoke bw'umwami bakabanza bakigororokera bakigororokera bakamwemera
bakema bakema kumwemera kumwemera akamwemera bakamugororokera wemera ruko yemye kandi kugoro kubanza kwigororokera kugororokera kwa yuko ko mumizi ukuri ko mutusaba nuko mu mutima nuko mu mutima twaravuze ko abantu bafite amazina yaba ruko bije bimeze abantu bavuze ngo bajye batuzanira gutotse ariko tukuca umufuragiro ngo tubikubarire barangiza ariko barangiza kugororoka bakagera gute bundi buriya kugororokera aba barindiwemo yego naba barindiriwemo nawe waturanye nyine yego natwe kubona babuze amahoro ugomba gutemba umubiri wagomba kuba ari umubiri utemba ubuzima budashira utembe kandi utembera mu bandi ukanabazukiramo niyo mpamvu ko umuntu adapfa kuko we ashobora gutembera mu bandi akaba buzuye nanazuka abaturukamo ibare rye no kwambara umubiri bizahera kuri ubunararibonye yabagizemo niwe yongera kubakira aboneka ku isi sibyo oreye tugeze nka cyagihe cya Yezu na ntuza na uyu nguyu bamutegurizaga arya ninde Yohani Yohani ari mu ngongo mu muryango abwira abantu bose ngo ugiye kuza atafungura ndushumi twinkweto ngasaba baterisha atutununga mu dusibe Mbona watereshya mugira mute watunganye matunganye n'umare n'ingoma yashyirezo ntabwo yazangwa abantu we baki bagifite udukosa kosa bajagaraye erega ngo tugerageza gukora ibyiza bibeka tuzitera ariko no warazi ikintu kimwe rero bene irage bene imana bene irage ubwo ni bene iki igihwanye nacyo uri kindi kuri nisutse irage ni kitwanjye ko iki irage itatu n'icyenda mungoma yashyerezo n'ingabe izi mbazi mungoma yashyerezo umwe FPR arabandi ari umwe n'irage arabarindi nyirizina n'abayoboke ba FPR simbizi niba ba mbere niba ari irage noneho urasemuye pe arasemuye rwose ngabo ya rubanda ariko ni uruhurirane rero rw'ibintu ntugire ngo niko biteye ni uruvangiye bikora bite wa mugani kuko irage 39 na FPR 39 none se ubwo ngo bwarashaka kuvuga ko bene irage bandi ba mbere ari bandi mvara sawayoboke babaye ikibazo ni irage rihe babereye kuko ni irage rihe ushobora kwitwa mwene irage utari mwene irage w'iryo uvuga ubwo bene irage tuvuga ngo FPR nyirizina barari bandi ubundi mu mashyirizo barari bandi cyari cyaraje gusubiza reka tuzabane tugitekerezeho ariko urabyanze bikunze birumvikana nirage ry'imana kamerana urabyanze bikunze nirage ry'imana kamerana umuntu arishyikira akaba akiri muri karemano utarishyikira ntabwo ari guhuzwa na shyerezo utarishyikira ntabwo ari mu mana kamerano ubwo uzamwenirage nushaka gushyira mu cyongereza utarapijaje unyirizina ryiyambutse umuvumo nyirizina w'ingoma nshya nusingira ubwami bwa shyerezo muri twebwe urumva n'uburi shyerezo ntabwo uzatumureba ngo turatuwe ku muntu yambaye ikamba cyangwa agira ati n'ugushyikira irage ry'imana kamerano abantu barishyikira niho twavuze amajyambere azagaragara mu bundi buryo tuzajya amataradiyo bavuga ngo barushanwa ibitaro byafunzwe ko abantu batakirwara abantu burere bavuga ngo amagereza yafunzwe n'ubundi zimwe zatangiye wabonye dizerofatarante yavuyeho ariko yimukiye aho iruta aricyo kibazo ariko yibuke byose yaravuye aho yari ariko yibuke hari amagereza akomeye uyu mwimukiye wetswe amagereza y'amatafari ahiye akomeye hari iriya n'indi byose biri amatafari ahiye imwe iri fiziko indi iri sipiricu urumva izo nyizo za sipiricu nizo zigomba kuzagira zigomba kujya zifungwa kandi igiye kuhubakwa nigiye kuhubakwa hari indi igiye kubakwa rero kuhubakwa ni kimwe amafaranga ashobora kuhagira ukabura abantu abantu cyangwa igakorerwamo igasengerwamo yewe hazabura abantu
Erege burayi byaratangiye. Byaratangiye. Burayi byaratangiye. Ni twacyaje twagiye. Business yaradibye. Twagiye cyangugu. Twagiye ari ya Nyankanka. Turatureka rutsengero kirize yabuze abantu. Bakajyaza guhika abantu bagura hakurya. Urumva rero hari byinshi. Yabuze abantu. Cyumumana karemano. Izanzuki. Zaza inzuki hazaza inzunzi yasherezo inzu iberyimana arizo bazazamo nduvuga ngo mu majyambere buzaraga amajyambere tuzabona inkiko zifungwa nyinshi tuzabona amageza afungwa ayumubiri naye za roho aya mazu inzuki tuzabona bifungwa bigenda bigabanuka bigabanuka aho ni mu ngoma yasherezo noneho kwa barubunga byaratangiye none amashyaka tuba tujyamo ntabwo zatuba ngo zatora gushya zatora nko kwa kundi ahubwo ntabwo ari ugutora ni ukuzaba tumurikiwe nko tumurikirana iyo ari ugutora uwatowe ari ukwemeza uwatowe na shyirizo ariko ibyo byo byaratangiye ni ukwemeza ibyo byo byaratangiye mbandaga bishimwa ndakubwiye ngo demokarasi izaba ari ikinoneho izaba ari teokarasi urumva se nayo niyo teokarasi naryo ni rizungu ahubwo azaba kumurikirwa kandi kose abantu bakazakora nabo rya mbere bakoze ni uko ababaga bamurikiwe bamurikira n'abandi abantu ntibitaye ku kumurikiranwa na soko ya byose nda ubarusha kumurikirwa amurikira abafashe kugeza kuri sherezo ahubwo banze kurashyize bareba nk'uwo nguwo gusa niyo kosa ribera bagasiga abantu bati aho zafite icumi nimeze gutya ngo aho zambare ngofero gutya bakajya ngo imbaraga zirava mu kuya yaga ameze uhora ahubwo mugomba mugomba kuvoma ku isoko ya byose na bose na twese none ubarusha ku mutagara icyabara ni ukubamurikira kurenzaho kubafasha kugira ngo mugire ku isherezo nyuma rero mureba ahubwo muka murikiranwa mwese mu isoko ya byose na bose na twese nuvuga ngo rero bene yagiye bo mu ngoma y'isherezo abishyagira isherezo abakita FPR bazaba barabujwe n'Imana kamerano soko ya byose na bose na tweze abakeza rore makwanda yego kandi bagororotse nyinshi nyine muri ubwo bugororoke kuko hari na sinzi umukozi w'Imana wavuze cyangwa intumwa yavuze ngo ariko ubanza ari abaririmbyi babyihembe nibo bavuze bati bareke bagende ikivunge nibagera kuri wa mugezi hazambuka intwari gusa mu kivunge burya haba harimo n'abakurura ihene n'inka n'inkoko n'abikoreye imizigo harimo abantu batandukanye ako bose burya siko muba muri kumwe bagera mu kivunge ari benshi abantu bagenda mu kivunge babyumva ari bake ariko ubwo nuvuga ngo abagomba kuba bari kuri 39 aha azacu wambaye yego ariko mu ngoma yashyiritse nuko bigomba kuba bimeze nigeze kubwira se bitegere bya gatatu ni umuntu agira ate kugira ngo agororoke koko aramwe ngo nuko ubutekereza ibyo ngibyo uri mu nzira y'ubugororoke ati kuba unatekereza yuko ukwiye kugororoka ati ubwo ngubwo kabaye birasaba yuko buri muntu wese yirebaho ruswa ikabanye yimenya ruswa ikabanye n'izindi n'izindi ntambara ziturwanira mu mitima zivangira babazi nawe ingabe reka ariko mvuga urumva kandi zirahari ziracyahari ngabo ya ruba ni benshi ariko murangije mbona zifata nk'izatsinzwe turiya izo zose zifata nk'izatsinzwe nuko we watambutse aragiye ariko biradindiza pe ariko se hari abavuye mu kanwa k'intare tunya k'inturo buriya ibintu twanyuzemo iyo twanyuzemo wa mugari ntibyigire nomba sase biyendi wa mugari w'abazungu bigitse neza twanyuze no mu k'imvubu mwebwe mwanyuze no mu k'imvubu twanyuzemo twanyuzemo none akitura tinya k'umubu bavuye mu k'imvubu hariya wanyuze mu kanwa k'intare yatinya k'intuba hariya hatambutse niho hari hagoye byo urumva ntabwo tuzagira igihe uvuga ngo nta ntambara n'imwe iriho ariko hari igihe uzabona izisigaye zatsinzwe ari abasamba imbere yawe ari ibisamba ntabwo kera ko twirwaniraga none ubu dufite abaturwanira none muri igihe karame ubu rwose dufite abaturwanira ingabo z'isanzure zose zirahari tose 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 kandi ziturusha ingufu
urumva nizo zituyoboye nazo zituyoboye zizi bikora byose eh turabawe rero turabawe nibyo so amasaha ya Rwanda ntaragera aracyaburaho aracyaburaho iminota igera kuri 12 muri bituvuze se wowe ari cyo utumva muri cyo ngewe rero turajyana uze muri make ko ngoma yashyire ziri hafi tuvuze ko icyo Rwanda isabwa ari ukuyigororokera tuvuze kandi kwizahura n'ururwimo ubwo muri akamera nk'akayandirimo ngo mbe mwami ni ryari igihe uzagarukira ariko tuvuze ko hari imihango igomba gukorwa mbere yuko iyo ngoma igera mu Rwanda neza ikandagira mu Rwanda neza mbere yuko shyereza ikandagira mu Rwanda imihango yego n'igangura yigangura mitsindo yigangitse ijambo naryo rikomeye reactive kuri iyo kintu yego aho turakujana noneho Rwanda rukagira abantu n'abacu bakagira urusavura wa muntu rero abacu bakagira urusavura mwifuko yanza gutuwejo pe ikora bizi bajya bambuza ibintu uruko mbisubiza zizajya mbasubiza icyo ahubwo ibi bandikira mu rumuri ariko izi nyuguti nubwo ariko twerekera turuko bisomwa muri iki dore ngaho neza nyuguti abacu bafite urusavura dufite urusavura mwifuko yaza ngo tuwejo pe mwifuko hayo naza ngo tuwejo pe kuko neza ari igiharabo igiharabo rwose n'ururi ibi rero ejo bundi naze mbiganira na mwarimu wanjye witwa Eugene Hagabimana uzanye inyigisho muri kaminuza umwe akambwira ati buriya abantu baradutanze umushi bo batangira kwandika amateka yabo mu buryo umwe cyangwa ubundi cyane cyane agaruka kuri bariya abantu bo mu bihugu by'abarabu ntabwo nyamara natwe dufite inyandiko ni kandi nenda kumena n'irya yabo ntabeshya kuko abo bo muri Ethiopia n'abarabu bagize intuzi inyandiko yabo buriya baturi imbere wa mugani mwivuko yazagutuwejo ngo pe abacu dufite urusavura mwifuko iki yazagotwejo yaho nazagotwejo yaho aho ngaho zose bazi 24 zose kandi nacyo gishingiro cy'ubwiru bwose abacu ni numba ni abacha ariko ni igisobanuro cy'inshingo kiryo cy'iyo nteruro nicyo no gutashaka kukinjiramo none nicyo byose bishingiye by'ubwiru ariko birumvikana bene rage bene imana mikoro irafunguye nako telefone irafunguye rwose ngo tubakire kuri 0788335569 cyangwa 0773609696 ngaho namwe nimuhamagare mutuganirize mutubwire uko mubyumva hari igihe usanga babye abacanze bavuga ati noneho turahera hehe ariko ntugire ngo ntibaba bafite ukuri ati urusavura turuhere urusavura ntabwo ruroshye urusavura iyo rwose byanga hari igihe batangiye kuturira ivu hari igihe tuba tumaze kuturira ivu yenda bakavuga bati noneho ntabwo baza nabwo ntabwo ruriho ivu ko ntibabura baba bakurikiye baba bahari ntabwo babura byanze bikunze bakurikiye burya niyo batanakurikiye burya wa mugabo w'igikondo ntajya abura undi witwa niba rwanikira nkona rwankotanyi na Deyimanzi mubaho cyane yego Ne? Bu
Wait, Muzee? Ile de brand ariko uratwumva n'urusavura nturuzi umuti urusavura Kavanga, tukajya dukoresha ururi ururimi rw'urumuri ururimi rw'urumuri rw'umucyo w'isi usabari kuravuga nabi connection imeze nabi yagera fone neza yabivuze rega Ejo wundi hafi nari za kitabi musibejo numvaga ari numva radio imanze masaya ni mugoroba rwose numva rimwe mwarimo ncaho umugabo afite aka radio arimo kumva bivugana neza ukuntu rwose tavugana radio yacu abantu barayumva barayikurikira rero ku kintu twavugaga mu kanya umuntu yategeye ati nasabase mu kanya ndamenya nungane noneho ndahera he hari n'akantu tujya tugira mu cyongereza kitwa self censorship ku muntu uvuga ati se ko numvishe mu kabyaramwe noneho binjiye mu ngoma ngo pi ati ndayigarukaho ni mu kabyaramwe reka twakire undi radio imanzi Ngiranga Imana. Mugabo wa Kigeri aho. Yego. Nuko nuko Mugabo wa Kigeri. Nuko tugomba kugira umutima n'abagore bacu n'inka zacu. Ni ho azafunga. Ya ni kala abasenga bahuze
Monzuki, Inzuki. Hajya mu nzu nzi. No kuyoboka aho bita mu butayu. Murakoze. Ibaze guhakwa mu byawe. Noneho uwo muhungu baramutesa koko kubera nyina izina kandi muri ibi byacu ntacyo yararwaye ubundi ntago yarafite indangamuntu mbi nkatwe ariko wareba nyina agateseka koko akabona ararengana ayayayaye izina rero reka leta ireba neza yemere ko babirikuraho barihindura uzi ko izina ryawe cyangwa ryazo rishobora kugukoraho hari umwana agiye guhinduza amazina umwana yitwa Sagahuto umwana w'uruhinja w'imyaka nka 10 n'ingahe ubonaga afite isono iryo uhinduza ni irihese ashanga umutambukizi itangazo ntiringire irihese iri yewe yanga kurisoma so nakwanga koko arimo ararwana no kuvana hiryo kubera iki kubera yuko people abantu ntago they are no longer interested in this ibintu by'amoko yimakajwe bigatuma asigwa umwana ugana kuriya byatumye n'umwana uvutse uyu munsi wa none yumva yuko ari muri 50 aya kabisa ariko mugani wanyu iyo twaje nk'ahanga ku manda ya Kanyirambare byibura hari abahabohokera kuko byibura tubasha kuvugisha ukuri kugira ngo ubashe kandi kuri kwiza kuri kutasesereza kuri koko ikiganiro cyacu cyangwa isomo ryacu ntirishingira ku idini ngo rishingire ku cyoya ahubwo rishingira ku bwisuzume zahuri wowe niba uri naha haruguru mu baturanyi bacu bo mpakamano ariko ni muno mu bugororoke bwo ariyo ngo nimbwo iki bwa leta iriho umwamuriho igomba kuko no mu bugororoke bw'umwamuriho bwa leta burika leta umwamuriho mu bugororoke bw'umwamuriho mu bugororoke bw'umwamuriho ye kuganya rwose mbona twerekeza byanze bikunze hazaba heza cyane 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 ngira ngo niyo umuntu anabireba neza sinzi ko abashakashatsi bo babibona ariko mbona nk'ikiragano kizadukurikira n'ikizamuka nk'uko ibintu ndimo kubibona imbere yacu bizaba ari byo mu ijuru ape abantu bamaze kubimenya bakamenya ukuri bagatangira gutemba ukuri kwabo bagasiga umurage w'ukuri kandi batagifite iyi mikiko twagize twebwe ngira ngo y'abasokuru bacu n'ababyeyi ni iki hari umugabo wigeze kubyerekana neza mu kiganiro asetsa abantu ahereye ku mazina ukuntu basekuru babutse ari ba Rukaragandikwe Ruvuzandekwe reka twumve n'uyu nguyu ku murongo wa telefone halo mwiriwe yego nta mubyeyi wo mu Bugesera se yego di aha ku gasozi k'imihurura yego muri ivuga se Ngunde? Uzanye inzoga?
yego di witiranwa na nyogokuru byara data nako na mama na nyogokuru wanje byara mama se wa nyina wa data uzanye inzoga nziza ngaho tugari tusogongeze tuguteze yombe rwose nabaramukije mwese yego turakurikirije twese agira imana kamerano yego mwadukurikiye ariko banze telefone yadutengushye yiye hirya gato hari ariko hirya yitse oya yatwakumvise telefone turakumvise noneho yego rero kuganira n'abantu kukanya bijya bingora cyane ariko ntatekereza ukuntu najyaga ndambya nkajya mu myigisho nk'izi isaha nabaga ndi mu myigisho ubu ngubu nyina myigisho yahinduye isura nakomeza asiganwa n'ubundi ngiye mu myigisho kandi rubyiza muri kirano akaba ibyo numva nyine umutima urazamutse nahita nsubiza ako kanya cyangwa nkahita mbaza ako kanya ariko nyine ntibyashoboka kuri radiyo mvuga muti hari igihe uba babibaza ngo wose ubona noneho ndahera he aho ndera hari ijambo rifata noneho bavuze rikanyabere ngo ni urusi ururi urusavura urusavura iyo ni interuro iziga ukwayo ntabwo uyu munsi yasobanurwa uvuga ngo abacu dufite urusavura mu ifuko ya ngo yaho na za gotwejo pe iki ni ijambo rihambaye si ryo gusobanurwa ngo niryo kwiga igihe kirekire ariko ntacyo uzi ni urusavura ubwo mu biganiro nyine mpamvu arimo kugenda reka nyamusimburana hari ikintu umuntu avuga ukumva nanjye kinyewe kimwe murekeza avuze ukuntu nyine imbere ahangaha abantu bateze mu ijuru binyibutsa amagambo twajyaga twiga avuga ngo ijuru si ahantu ijuru si ikirwa biri mu rugi n'undi wowe aho niho turimo kugana rero niyo mpamvu wiga imyigisho n'ibibara nkuru niwiga imyigisho n'ibibara nkuru urumva hari ibintu byinshi uzamenya uzumva utisi y'amahinga rero hari undi mu biki urumva hari igihe uzasanga urimo mana karemano utari muri kamerano oya imyigisho navuze ntabwo ari yayandi ahubwo navuze umwanya nihutiraga kuyajyamo niho simburire kwihutira kuri gadi kujya kuri gadi n'imanzi duka mu bihumbi bibiri n'ideni yayo mberukana nabyo mu bihumbi bibiri twasoranyije neza muri bibiri na rimwe ubwo rero iby'uyu munsi nyine ndakurikira rimwe ngashyikira mwumva nasubiza ibindi mwumva nakunganira mukaba mwahise mwayo ariko rwose turakwiye kandi twaramwutse mu rwego rugeze kure hagati aho uri hehe hagati y'ibihumbi bibiri na rimwe n'impanda y'akanyirambaro itangira ubwo wari uri hehe wari mu biki nari ndi muri iki hariho wimenge wimenge witashyemo nari ndi muri he hehe muri he ngewe ntakarupfa yego cyangwa se birashoboka ni kaminuza ariko nari ndi muri he ne birakomeye cyane ibyo bintu uvuze yisubiyemo iki ni ikintu gikomeye cyane turabashimira turabakurikira tubura uko tubivuga tubura uko tubivuga tubura uko tugaragaza umunezero biduteye ariko rwose
Inganzo yanyu ni yengere. Urakoze cyane. Urakoze nyuga kuri wanje. Urakoze rwose. Yego mureke. Wabyumvise kubyara data? Nabyo bivuze ni inzoga nziza. Aya nuzanye inzoga. Nuzanye inzoga. Nangira hanze. Ariko ndibutse ko muzi. Eh? Ndibutse ko muzi. Ndakwibutse ndakwibutse. Umugana cha. Eh. Nibyo. Umugana cha. Nibyo. Eh. Mm. Umugana cha. Umugana cha. Eh, ndakwibutse ko mira. Katumushimire cyane. Arakoze cyane uzanye inzoga. Yego mama rero agatinya kumwitoza inzoga akamwita ngo uresa marwa. Eh. Muri nyankore kozana n'ukureta. Eh. None ho uresa marwa. Akabutsira weturesa marwa. Abarozi gajuze. Amarwa oye byenda gusa n'inzoga uburyo itsinda umuntu. Eh. Uciye ngiyo kure nyine. Eh. Ucha uraberereka. Abyeyo kandi twaze tubivuga kagira ngo turimo turabavugiramo rwose. Eh. But rimwe tuburaho duhera. Eh. Ariko ko biri kose nabo babumva kuri. Eh. Kuri kuri iranga burya. Eh. Ati naho zende muri gye. Eh. Ibiganiro twatanze bivuga ukuntu umuntu yisubiramo. Eh. Akimenya mbere yuko amenya abantu. Eh, akiheza kwiheza. Akivanamo wa mugogo se. Naje nibyabura umugari wawe. Yo nibyabura mbando gabishinga. Ariko bishingwe ko nuba yakokamye mu byeyi wanje. Ndagirana. Aya umugabo witwa Rukara. Eh. Aya ari umugabo cyane. Eh. Mbari ufunze Rukara mukanye mutangire. Radio Imanzi. Ariko ari amateka y'Rwanda. Aho se dabarande yagarutse. YouTube. I'm going to go to the house.
Rakoze cyane ri Deborah Karekezi. Umva ko byamusesekaye ko bagase kuzi uyu mutima gusesekara ni nyuma. Ari muri cyo. Cyane rwose. Ubule babe muri cyo. Ati nge nta telefone ngira ya yindi irimo internet ariko byanze bikunze na yandika mu gakayi. Ubundi akigisha urungano rwe cyangwa nabaruta. Ibyo bikomeye buriya. Kwandika mu gakayi. Buriya ni nkaho yanditse imutima. Iyo yanditse we. Ariko byishyiramo kandi kagasuku abonye amakuru ya gacaca ya mbere barye bayashyize muri kagakayi kagasuku ni nayo yarayingenzi hapfuye abantu bangahe niwo mwanzo niwo mwitozo bakoraga bwa mbere bangahe kuri uyu musozi mwese muri hamwe bagarukaga kuri mwene bishingwe buretse nako akonda kavuga nacyo ndavuga kagakayi kagasuku none umunsi wa kabiri abandi babishubanza ari munsi wa gatatu byagenze bite utegitero cyamunutse kwa Murekezi nyirishema arahurura Gerard abari busongera none umunsi wa gatatu umunsi wa gatatu ni bande babigizemo uruhare cyane tenyere manzi niwe wari ruharwa Murekezi yarasahuye gusa naho nyirishema yaravumbuye ariko rero gacaje kazahera kuruzo kuri utwo tuntu igacura ubanza na deni manzi alo yego muraho neza ese mubaho nyamahoro y'Imana kamerano namahoro ni muganze tuganze mu rwa gihanga ngo mijana muravugana na habo gisejo wasi turanezerewe rero mu micamu yangabwe aho mu bufunda hafitire nagiye n'Imana amafunguro yego yego kuba muriho mutugezaho ubwo u Rwanda rwongeye kwanda rukagira hiryo ariko noneho rukongera kuba rusabwa gusubiza agati n'intendero kugira ngo twubakire ku butwari bw'ababyeyi bacu muzi niba turumvikana neza cyane ubwo ingabo ya rubanda yabivuzeho na nyirishema bivugaho Murekezi abivuga ariko hari akantu Murekezi yavuze agaragaza ati hari abaririmbyi bajya bavuga ngo abantu barambuka ikivunge ngo ariko nibagera kuri Yorodani hazambuka intwari muri iki gihe koko nahintwarane nayo intwari zo zishobora no kunanirwa ariko intwarane mu ntwari zizareba ziti irake ryambukiye aha
kuri uyu muvumba hagatangwa n'ibitambo byinshi ndetse n'umwishi ngabe rubanda yavuze ko wari urangaje imbere y'ibyo rage yavuze ati ibyerekeye iby'amahanga tuvayo nta bitambuka birasigara ubu dutangiye kuba mu Rwanda rushya turi abantu bashya kandi none bigiye guharanirwa ntabwo ari ugupfa gutambuka ikivunge gusa bikaba ngombwa ko ibitambo bitamba hakabaho ndetse n'uburyo haza ibyo nyirishema yavuzeho nabo mwese habashije Sherezo yabanje yabonye ibitambo byatambwe arangije atumaho bazi nawe ingabe kugira ngo none atambutse iryo rage bigere mu mwimerere bifika mu ntango mu ntango y'Imana kamerano mu itangiriro rya byose na bose na twese n'abo mu Rwanda rw'iyo n'abo mu Rwanda rw'iyo ubwo rero niyo mpamvu no habonekaga ngo izisiho cyangwa se izisiho zarasibwe zisiha n'uburezi burunzi bubi none ubu ni igihe cyo gutangira gusibura buri muhigo ya buri nsibo kugira ngo noneho twibone mu ntango y'Imana kamerano duhamye intego turi intwari dusezerere byabe bwa burezi bwaremye ibigwari byononye u Rwanda nk'intango y'Imana kamerano ubwo rero icyo dusabwa uyu munsi ni amagambo ngira ngo genda nk'atatu cyangwa sabiri avuga ngo subira kwibere mu ngabe subira kwibere mu ngabe magana abiri isanzwe rikahita riyakuba rikayandika muri rya sanzure bita univasi cyangwa se mu gihugu cya Kanyarwanda mu ishanga rya Kanyarwanda subira kwibere mu ngabe cyangwa subira kwirebe birebe cyangwa mwirebe cyangwa twirebe dukiranuke noneho dusubire kwireba ese ibyo dukora koko birakwiranye n'uko tugomba kuba muri uyu murwa w'Imana kamerano cyangwa turacyari muri za nyigisho za zanzuki kandi inzuzi yaratangiye gutunguka ariyo Sherezo yavuze ati nibandemere ubuturo nture hagati muri bo n'agasongero kayo karabonetse akatongera byo bivuga umutekano rwose byo warabonetse kandi hari haba mu birere bine by'iburasirazuba mu kizima cyo kwangira mpinge haba mu burengerazuba mu kizima cyo kwa Nyangobero haba no mu majyaruguru mu kizima cyo kwa Nyabushusa haba no mu majyepfo mu kizima cyo kwa Nyamirango ubwo hagati rero nta kindi gihari ni imirasire y'inkuba ya yindi idahusha ababisha batindi bari bararwitije ubwo rero niba ushaka kuba muri u Rwanda menya ko niba rwaremye bazi nawe ingabe uko izuba rigenda yahawe ubundi izuba nibyo bihugu 56 bivuga Rwanda kandi Rwanda nta handa voma ry'icyo zuba ryo hagati mvuga riba hagati rivoma ku mutaraga ku mutagara wahaye bene rage bene Imana abanyarwanda ubuzima n'ubutaraga niba rero ibyari byarigombwe biriho biboneka bigenda bisubira mu ntango y'Imana kamerano ni naho Ruganzu ngo ubwo yagendaga cyangwa se mu mateka dusoma aravuga ati ningarura inzu nawe shaka ko azongera kunerekera kuko utegi nzaba nibereye muri Karinga bene rage bene Imana kuringaringa amahanga hejuru ubwo rero Ruganzu yagaruye inzu ngo umwega dore umwega icyo yahise muri uyu murwa w'Imana ni ukuri isoko na muri uyu murwa dore umushinga insiba y'umushinga sibura icyo yahize muri uyu murwa ni ukuri Imana yabuze waba mu kazi ka none waba mu byo ukora wikorera waba aho ugenda mu modoka ukwiye kwerekana yuko koko hari abakurambere muzi bawe bari mwashyezo ariho abwira ati muzanite aba bantu nawe bakareba ubugoroke ubayemo noneho nibyo bya bindi byitwa urumuri bivuga Imana y'ibanze cyangwa se igisekuru nta n'umwe rero ukibuze twese turagifite wakimenya utakimenya ubwo niba utakize ijambo ndi umunyarwanda wakanyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda
aho gutaha usubira mwa gihanga gihanga rero agahita hamagara bya bizima bine nababwiye ko bizima bine bifite icyo byashinzwe nyiramirangwe bisobanura iherezo ry'agahinda ni umubare ijana na mirongo itandatu n'umunani wakongeraho mirongo itatu na kabiri bivuga ngo itaba aribyo byambaye umubiri witwa fer abo twarababonye abo turaba nano n'igihe ngo bashaka kububuza kuza bavuga ati igihe cyanjye ni iki nabyibwiwe n'umuntu bari bari kumwe baziranye ko igihe cyabo cyerezo yabahamagaye bakavuga bati karame mubyeyi turaje tubohore gakondo yabendereje bene imana ni nayo mpamvu rero umuntu uri muri uru rwanda ahirimbanye kuba intwari azamuka ab intwarane iby'uburwari byo birarangirana n'ibyitwa gatanu gatanu bivuga rwoga amahanga hejuru aribyo bigizwe n'umubare mirongo itandatu na kabiri gatanu mu mana bivuga rwoga ubwo muzamenya n'impamvu bibaye gatatu karindwi inshuro gatatu kandi gatatu ukubye karindwi ukubye gatatu ubona makumyabiri na rimwe igihe cyo gucana uruti cyarageze hasigaye rero ese uri muri rwoga uriho urima rwoga cyangwa urwoga biba biteganye niba ari umubare mirongo itandatu na kabiri bivuga rwoga koga amahanga hejuru umubare wundi biteganye nibyo bivuga satani ari satani bikavuga kugawa hari ugushimwa hari no kugawa ni ibintu bibiri hano muri uru rwanda ese urashimwa muri uyu murwa urashimwa muri uyu murwa cyangwa uragawa kandi burya nta ntwari itazabura gushimwa muri uyu murwa ariko ikigwari cyose cyaba ikiriyo cyaba ikiri na kugawa n'isanzure n'ihame turaharanira kugira ngo tuze muri gatanu kwa rwoga noneho twoga amahanga hejuru na ba bandi bagwiza ibyo bazaza kwihana vuba bidatinze bari mu nzira bariho barabyigana baza ahubwo njya mbabazwa n'abariho bava mu ntango y'imana bajya iyo hirya bazabisikana n'abaviyo nanone baza kwisabira imbabazi yego kandi igihe kirageze ngo noneho have make iraje umuntu wese aba afite bazi nawe uri inyuma ye urangara unavuga ati sheretse rwose mana kamerano mana ikosore yewe nari narahabiye mu mana kareba nanone babyende mbumbe kwikosora umuntu rero ni byiza ko aguma mu bwiza arimo azamuka aho yari ajya mu bwiza naho ubundi u rwanda umubare mwavuze irindwi na kabiri bivuga mu ngabo imana ikora bucece wakwandika irindwi na kabiri ukaba wanditse mu ngabo imana ikora bucece ikorehe mu ngabo zongeye kudusubiza gakondo yabendereje bene imana ingoma yashyiriza turayibona dute ingoma yashyiriza abayigiramo ni ameze bate ni abagomba kumenya neza ko bagomba kuba intwarane mu ntwari ntabambaye urimu na turimu tumimu urimu muza urimu bivuga u rwanda cyangwa intango abantu barasabwa gusubira mu ntango kuko urimu ni ya mirasire y'urumuri bivuga imana y'ibanze iri mu gituza cy'umuntu wese niba umuntu ubundi muri uru rwanda umuntu azajya yumvamo imiti kandi imuritswe neza nta gutenguza habe mu mutima ukubwira ati ikintu ugiye gukora aha muri uru rwanda kirakugiraho ingaruka iki kintu cyihurira natakireka ako kandi ubu nta bintu byo kuranzika nta bintu byo kureba icyubahiro nta bintu byo kureba amashuri iki gihugu ni ukuvuga ngo kirasabwa gukiranuka cyangwa aribyo mwita kugororoka bazi nawe ingabe ni umubare ijana na cumi na rimwe bivuga gukiranuka nibyo muri bibiliya byiswe mu ijuru uyu munsi wa none nibyo byambaye umubiri waho isoko yaho gihanga yahamirije intego iyo soko ivamo yitwa nyabiganduke ntikiri nyabiganda yabaye nyabiganduke ubu umuntu wese arasabwa kuganduka kuko u rwanda rwimye bazi na w'ingabo cyangwa bazi na w'imana cyangwa bazi na wirebe bazi na wirebe ubwo rero niba twageze urabona abandi bacu iyo batekaga mu
ijabiro ariko ubundi muyandi magambo bakayita mwirebe niko kuvuga ngo noneho mugaruke mwirebe uyu musa none nta muntu winjira mu nzi watanyuze mwirebe anyura muhara mu muryango ubanziriza ugahanagura inkweto zawe uhanditse ngo welcome ni mwirebe noneho bakakubwira bati karibu ubwo iyo karibu rero niyo yayindi duhabwa se koko iyi karibu uzagenda uhitira uvutuje ukiranuka muri iki gihugu niba uri mu biro niba ucenda aho ugenda hose birasabwa ngo isanzure ryatangire kurasa imirasire y'umuco ibwira ngo irebe dore u Rwanda rwine bazi na wirebe natubwira nso kumushimira rwose rwose uko ni bya bindi niba ushaka u Rwanda kurusha bose ubwo arabona ka munani ikirirwe kirarangiye akamunani kagiye guhabwa intwarane mu ntwari ariho gasani ariho kibogo ubu ingabo zose kereze yari yaragaze ariho arababwira ati mutaruka hasigaye ngiye kwikorera noneho ibikwiriye niba rero rya jambo avuga ngo tubarusha umwami babandi navuze tubarusha umwami ukaba ingabo tubarusha umwami usigaruwe noneho buri ngaba buri mwami cyangwa buri ngabo ikaza kuvuga amatungo yahawe iburasirazuba ikaza kuvuga amacumu y'iburasirazuba uwa kabiri mu majyepfo akaza kuvuga amacumu yo mu majyepfo mu majyaruguru nawe nuko nonono n'iburasirazuba nawe nuko hagati rero hakaba icyo bita ikosora mu bizima ikosora mu bizima bivuga ijana na mirongo ijana na mirongo irindwi na karindwi bivuga ngo ndi umunya Rwanda bivuga ngo irembo rifunganye cyangwa ndi gakondo ya bendi imana aha se uransubije ijambo ryanjye umunyarwanda cyangwa se mu isanzwe yongeye kugaruka uyu munsi ishaka gukosora ibyari byarakosamijwe cyangwa byarizwe na muzi dushaka kujya turutwa n'izi nyigisho z'ukuri zongera kuturemamo ubutwari busezerera ubugwari rwarumuri rukajya rumurika rukerekana ikitagenda neza tubikosora urumuri rwacana rwamurika rukerekana amakosi n'ibikwiye gukosorwa bikosorwa twinjira mu rumuri noneho dutangira gusa n'imana y'urumuri tukaba urumuri rumurika abo mu Rwanda rwiwe n'abo mu Rwanda rwiwe urakoze cyane urakoze bidegete urakoze rwose urakoze cyane pe arakoze cyane se bidegede bya gatatu arakoze kunyungana zize rwose nyinshi kandi z'ingenzi cyane n'impamba ikomeye nakabando buri muntu wese akwiye kwicumba ari nayo mpamvu tumuha umwanya kugira ngo adupfunyukurire ku gaseke ari nako twerekera ku musozo w'igitaramo nyigisho cy'uyu mugoroba nawe ndo uhari sugira ngo bapfa kuza none se urumva utaje nyuma yanjye ntabwo biba byoroshye buriya akenshi keretse umunsi twatanze ibyo abongereza bita exclusivity ahubwo tukavuga tuti nitujya tugera ujye uhamagara nitugera aho uhamagara nitugera uhamagara naho iyo tubahaye igihe nk'uku nguku bajya kugera cya gihe mva bafite ikigega cyuzuye bakavuga bati se turahera hehe rimwe na rimwe byabakomeranye kandi hepfo hariya wenda tuvuge nyogokuru yashaka kubaza ati ndashaka kunganira iki ngiki bikajya kugera hariya uredi n'ubundi byamaze gusa n'ibitambuka ariko uko biri kose burya bacu badohora hafi bakadushyigikira bakavuga bati nyamara turi kumwe turajyana yego abacu abaracu abari abacu buryo wawe waba ari uwawe nyegera abari kumutagara bo arakubwira ati rwose naryohewe ariko ntumubaze ngo iki abo bantu bo ni nabo benshi cyane buri muntu yanyirije ngo baravuga ngo iki ngo ntumbaze iki ariko bimeze bite izi bintu ugeze kumbwira numva ndabyumvise numva baba baguye igihumure benshi baguye igihumure bakagerageza kubanza kuzanzamuka rero ati ati naryohewe ni byiza ni byiza rwose bamaze twumvise ariko ntakubwira ati naryohewe ni byiza ubwo ugomba kubireka akabanza akazanzamuka niba azabona amagambo yo gusobanura
mutwa baramubajije kugira ngo tutahe batusize misigeze natusubize inyuma mba ntabyumva neza ariko yibuka ibyo bakoraga nsize padira he nahenura umwana w'umuntu amukubita inzogera mu Icyo gihe urakizi nyuma ndabyumva ndahenyuma akuna bagira cya kiri gutya yicara yunama umwana w'umuntu agira ate nanze kubivuga ko yabivuze neza ariko mwana yabivuze ngo umwana w'umuntu utamukubita inzogera mu nti kandi igihe batura ariko ibyo byabayeho ntugira ngo nibyo mpimbye cyagiye bagita ngo ikinyirishe kiragiye padiri abaye na yandi bakuru konsekarasiyo wari wagiyeyo we ubu ntabwo umutwe yari azi ibyo bice bya misa uretse gato ariko yibutse ibyo yakoraga tugiye kurangiza niwo ubizanye uwo mutwe uvuze wagiyeyo umusore no mu misa uzi ko bicara bahaguruka buri kanya bicara banyuraga no imbere hari umukobwa hari umukobwa imbere ye ku murongo w'imbere noneho uhagurutse ingutiya ye kandi isanga ifatiye mu kibuno wagira gutya arayidohora ayikuramo bamureba nabi ati cya kintu kiri mu biki arebe hirya noneho bamureba nabi we warasohoka aragenda azana agati arongera isune asohoka ati misa y'umunsi ntabwo yampiri yarigendera aritere ariko yari yaje kugororoka ariko kuva aho hari abantu babiri baramunaniye ibyo ni ubusu agenda azana agati k'inturusu yoherezayo atari rwose abantu mwebwe uzi ko ntawe neza rubanda nayikuyeho murandakarira none nyisubijeho nabwo murandira nabi ubundi imise ntiyamiri yarisohokera arigendera ariko mwana yanjye misa y'uyu munsi misa y'uyu munsi ntakamara amazi ubwo se usanga ducukirije n'ubundi turacukije kuri misa yego yego bene irage bene imana rero reka tubamenyeshe yuko dusoreje ahangaha ndagira ngo by'umwihariko bagabe igitaramo mbashimire by'umwihariko ko muba mwabonetse muri aya masaha nayo ubwo yatoroshye ngabo ya rubanda mwakoze cyane mwakoze muri iki nawe mwakoze cyane namwe shema ry'u rwanda mwakoze cyane ngabo ya rubanda nawe muri iki si ngayo nguko rero ngaho nimwishyuke rero mu rwanda umu abari mu irebe ry'umuryango mwirebe mwimenge mwimenye igaranire igwize urumuri ikiragano kiganza uburambe kandi turande ngibyo rero ibitekerezo biva mu mateka y'irage ryacu aho tumenya ko twandavuye nuko tukagororoka ngabo ya rubanda na shema ry'u rwanda aba nabahoze ari abacukumbuzi ibireme ry'umuco n'amateka by'u rwanda ubu ni bene irage bene imana turabashimiye cyane mwe rero bene irage bene imana mwaduteze amatwi mwe twabanye muri iki gitaramo nyigisho iri ni ijwi ry'imana gasana imenge muri kibogo hano kuri radiyo y'imanzi ku murongo mugari 105 n'igice kimwe ku mpande ya kanyirambare ariko ntitubibagize ko dufite n'urwanamiza tv ari naho mukwiye kujya mugakora subscribe mugasharinga mukohererezanya rwose ibi biganiro bibiriho ku bwinshi ahangaha rero ku manda y'akanyirambare twaba duherereye ahangaha i kigali mu makamano z'umurwa uzira makemwa wa kigali neza neza mu muraru wa centre saint paul hano mu mujyi rwagati reka twikirize ahangaha tuzasubire ubutaha ubwo ni ku wa gatanu tuzasubire ku wa gatanu ariko igihe igitaramo nyigisho kijya gisubiramo saa cyenda zo mu rukerera ndetse na buri munsi uretse ku wa gatandatu w'isabato gusa iyo mutacyumvisha kenshi mujye munyarukira ku rwanameza muzajya mugisangaho tubifurize amahoro n'amahirwe muramukana imana kamerano
ibibazo mu cyaro.